Iyo ni umunsi w'ibyishimo ku umuryango uhuza abahoze ari abanyeshuri barangije amashuri makuru na kaminuza barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi JRG bo kwizihiza isabukuru y'imyaka 15 tumaze umuryango wacu ukora mu buryo bwemewe n'amategeko mu Rwanda. JRG yavutse mu mwaka w'2003 nyuma y'imyaka 7 umuryango uhuza abanyeshuri barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ARG ubayeho. JRG ikaba ari umwe mu miryango 15 igize impuzamashyirahamwe impuzamiryango y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ibuka. Impamvu nyamukuru yatumye imiryango yose ivuka yari ukugira ngo abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bishyire hamwe bishakamo ibisubizo bibafasha guhangana n'ingaruka basigiwe na Jenoside. Harimo ibibazo byo kubura imiryango bwite n'ibiyishamikiyeho byose. Iki kibazo AEJ na JRG bahanganye nacyo twongera kwiremera imiryango famiye, aho buri munyamuryango wacu agira umuryango muto abarizwamo. Uwo muryango niwo dukoreramo ibikorwa byacu byose, aho buri munyamuryango abanyamuryango bacu babarizwamo. Ubu JRG tukaba dufite imiryango igera ku 111, dushobora kuyita umuryango cyangwa tukayita ingo kubera ko haba harimo abana hakabamo n'ababyeyi. Iyi miryango mito yacu niyo shingiro ry'ibyo dukora byose. Turaganira, tukagirana inama, tugasabana. Uwagize ibirori agashyigikirwa, uwagize ibyago agatabarwa. Bidufasha kubana neza n'amateka yacu no gutera imbere mu byo dukora byose ku giti cyacu no kubaka u Rwanda muri rusange. Ibi bikorwa tumaze iminsi tubikora, ariko uyu mwaka twinjiyemo ni uwa 25 Jenoside yakorewe Abatutsi ihagaritswe n'ingabo zari za FPR Inkotanyi zifatanyije n'abandi banyarwanda bakunda u Rwanda. Dushimira cyane umuryango JRG n'abanyamuryango bawo. Abenshi bari bato muri iyi myaka 25 ishize, ariko mu buto bwacu iteka twaranzwe n'umuco wo kwirenga no kwishakamo ibisubizo ku bibazo byose duhura nabyo mu buzima bwacu bwite n'iby'abanyarwanda bose muri rusange. Iyi ndangagaciro tuyikomora ku babyeyi bacu, nubwo abenshi twabanye nabo igihe gito, ariko kandi uyu muco wo kwirenga no kwishakamo ibisubizo ni nawo twakomeje kubona ku Nkotanyi ku isonga harimo nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame n'ubuyobozi bukuru bw'u Rwanda. Uyu muco niwo uha inshingano ku buryo buhoraho abanyamuryango ba JRG zo gushaka ibisubizo birambye ku bibazo bicyugarije abashyize ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, ari nako dusaba n'inzego zose bireba n'abantu ku giti cyabo bafite umutima ukunda kudufasha mu nzira turimo. Tubona hari ibibazo nyamukuru bicyugarije abashyize ku icumu, tukagira n'uburyo twumva byakemukamo. Ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe, ihungabana n'izindi ndwara zo mu mutwe biracyari byinshi ku barokotse Jenoside n'abanyarwanda muri rusange, kandi ihungabana ryatangiye no kototera abana bato badukomokaho. Aha niho twatekereje kuri uriya mushinga wa Heza Healing Center nk'igisubizo gito ariko kigomba gukura, kuko tudahanganye n'iki kibazo iterambere ryacu ryose ryadindira. Nk'uko byavuzwe, ikibazo cy'ubushomeri, kutagira ibyo gukora, mu bugenzuzi bwakorewe FARG byagaragaye yuko 72% by'abantu barihiwe na FARG ubu badafite akazi, badafite ibyo bakora. Abo rero nta gushidikanya n'abanyamuryango wa JRG. Ubundi ubushomeri ni ikibazo rusange mu rubyiruko hirya no hino ku isi, ariko iki kibazo kigira ubukana nk'uko twabivuze mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, kubera yuko
bwa bufasha abandi bavana kuri bakuru babo cyangwa mu miryango n'imitungo y'ababyeyi abasho ntabyo bafite yarangije university akamara imyaka 5-10 ntaje afite cyo gukora ubuzima bwe burongera bukazamba niyo mpamvu binyuze muri Aheza Nanone Development Center nayo twafunguye ku mugaragaro Bugesera urugiriko ruzajya ruhabwa amahugurwa atandukanye abafite ibibazo by'ubuzima mu mutwe bakabanza muri Healing Center inyuma abakeneye igishoro bafite imishinga mito ishyizitse yizwe neza bakegera JIDF tumaze gufungura ku mugaragaro ikabaha inguzanyo bishyura ku nyungu ntoya nkuko mwabyeretswe hano ndetse n'iyi gahunda tukaba tumaze umwaka urenga tuyitangije mu buryo bw'igerageza niko navuga ku bufatanye na SAF Rwanda ubu tukaba tumaze guha inguzanyo abantu 23 tukaba twarabonye bihindura ubuzima bwabo kandi bagahana kandi kazi abandi bantu benshi igitekerezo twagize turasaba buri wese ubishoboye kugishyigikira kuko ari cyo gisubizo kirambye abanyamuryango ba JRG ababyeyi n'inshuti zacu ibigo bitandukanye n'abikorera ku giti cyanyu turabasaba gushyigikira iki kigega cy'ubwizerane twatangiye kumugaragara no munsi kuko ari uburyo bwo kwizigamira amafaranga abantu bazaduha n'uburyo tuzayakoresha ariko kirimo n'uko ari uburyo bwo kwizigamira kandi unafasha abafite ubushobozi buke nabo gutera intambwe igana ku iterambere Heza Healing and Career Center twafunguye uyu munsi mu Bugesera by'umwihariko tunashimira ikigo EUCA cyaduteye inkunga mu kubaka iriya nzu n'ubuyobozi bw'akarere ka Bugesera bwaduhaye ubutaka tubizeza ko inkunga yanyu tuzayibyaza umusaruro ukwiye iyi senta izagira uruhare rukomeye mu kubaka ubushobozi ku bazayigana mu buryo butandukanye abanyamuryango ba JRG mu myaka 25 ishize bagize uruhare mu kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu buryo bwose tukaba tubizeza yuko tuzakomeza gukora igishoboka cyose dufatanyije na leta n'izindi nzego kugira ngo ibikorwa byo kwibuka jenoside birusheho kugenda neza kuko twe kwibuka abacu niwo mwenda twumva tubafitiye ukomeye by'umwihariko JRG yibuka imiryango yazinyo muri jenoside yakorewe abatutsi intero tuba dufite ni ntibazaza imitwaro arokotse uyu mwaka wa 2019 ku mugoroba w'itariki 18 ushyira itariki ya 19 Gicurasi tuzibukira imiryango yazinyo mu karere ka Nyanza mu majyepfo aho dufite n'umuhigo w'uko nk'uko executive wa CNG yavuze muri video ko tuzaba twakoze igishoboka cyose tukabarura imiryango yazimye burundu muri jenoside yakorewe abatutsi biradusaba imbaraga nyinshi n'amikoro ariko ni umuhigo iyo miryango nitubara kuyibarura tuzakora database yayo ku buryo tuzaba tuyibuka mu mazina by'umwihariko iyo tumaze kubara iyo miryango buri muryango wa JRG uhabwa inshingano n'abanyamuryango batandukanye n'inshuti zacu tugira umuryango dufata tukazaza tuwushyira ku rutonde rw'abo twibuka naho tukazaza tuyibuka ku buryo utazazima kandi twararokotse mu rwego rw'ubutabera turasaba inzego bireba ko JRG yahabwa uburenganzira bwo kugisabira amarangiza rubanza arebana n'imanza z'ibyaha bya jenoside yakorewe abatutsi abagenerwabikorwa bayo badashoboye kubyikorera tukanashishikariza abarokotse jenoside kwandukuza abantu babo bazize jenoside mu bitabo by'irangamimerere kandi inzego zishinzwe zikaborohereza kubona attestation de décès kubera ko uyu munsi itegeko dufite ritigeze riteganya umwihariko ku bantu bazize jenoside yakorewe abatutsi ubwo nyakubahwa speaker iki kibazo mwatashyize kuri ubu buvugizi muri rusange turashimira intambwe imaze guterwa mu kuburanisha abakoze jenoside ariko turasaba ko hatabaho gucogora abakoze jenoside bakidegembya hirya no hino ku isi bagakomeza gukurikiranwa bagashyikizwa ubutabera by'umwihariko abagifite ingengabitekerezo ya jenoside abenshi hanze bigaragara ko batangiye kuyigisha abana babo bivuze ko
urugamba rwo guhangana n'ingengabitekerezo ya jenoside ruri kurushaho kwaguka no guhindura isura mu buryo bw'ubutabera na diplomasi tukarushaho gukurikirana abo bose aho bari ku isi hose ku ruhande rwa jejeje tuzakomeza tubigiremo uruhare kandi twiteguye gufatanya n'izindi nzego zose bireba ku bibazo birebana n'imibereho myiza y'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi by'umwihariko ababyeyi bagize ikibazo na jenoside turashimira cyane leta yacu uburyo ikomeje kubitaho natwe nka jehereje ubu twatangiye gahunda twise kubera ubuzima aho buri rugo cyangwa se famiye ya jehereje rwose rufite umudugudu rwabatse ku icumu n'ikigo cy'ishuri kibarizwamo barumuna bacu muri aherije tugomba kwitaho umunsi ku wundi nk'uko tubyita muri jehereje abo babyeyi na barumuna bacu ikiba kitujyanye ni ukubaha keya no kubadadiza bikabubakamo icyizere cyo kubaho kandi natwe tukahavana imbaraga zo guhangana n'ubuzima mu buryo budasanzwe by'umwihariko iyo dusuye bano bakecuru bagize incike na jenoside yakorewe abatutsi n'abasaza ndetse n'abarumuna bacu baratubwira ngo muzadushimire nyakubahwa Paul Kagame na madamu ubwo namwe bayobozi muri hano muzatugerezeho iri shimwe iyi gahunda ya hobera ubuzima tuzakomeza tuyishyiremo imbaraga kandi tuyagure n'undi wese ushaka kwifatanya natwe ajya yibonamo tujye guha keya abafite imbaraga nke kandi tunabadadize bayobozi babyeyi inshuti namwe bavandimwe munyemerere nsoreza aha iri jambo ushimira buri wese wagize uruhare kugira ngo jehereje n'abanyamuryango bayo babe hari intambwe nziza ubagezeho mu buzima bwabo n'ubw'igihugu muri rusange twemera ko inyiturano twaha ababyeyi bacu igihugu cyacu n'undi wese wadufashije mu buzima ari ukubingira akamaro n'inyangamugayo mu byo dukora byose ibi rero turabibijeje kandi Imana yaturinze mu bihe byose izakomeza ibidufashemo mu izina ry'abanyamuryango bose wa jehereje mbifurije isabukuru nziza ya jehereje y'imyaka 15 mboneho no kubifuriza umwaka mushya muhire wa 2019 murakoze